Mu ijoro ryakeye mu karere ka Ruhango mu murenge wa Mbuye abajura bari bateye ku rwunge rw'amashuri rwa GS Mwendo maze bajya mu bubiko bw'iri shuri aho baje kwibama imifuka igera kuri 13 y'umuceri ndetse na litiri 120 z'amavuta ibuze bw'iri shuri ngo bukihagera basanze serire ngo yamaze kwicwa maze ngo bagiye kureba mu bubiko basanzwe babikamo ibyo kurya ngo basanga imifuka igera kuri 13 y'imiceri ndetse na litiri 120 z'amavuta byamaze kwibwa ndetse n'umunzani bari basanzwe bapimisha byatumye ngo kuva amasaha ya mu gitondo nta munyeshuri yigeze ukandagira mu ishuri ndetse ngo nta n'amafunguro bigeze babona kuva amasaha saa sita gusa ubwo twahavaga saa cyenda n'igice z'amanywa abanyeshuri nibwo bari bagiye kurya ariko urumva ejo nta kiza bafite ko ejo bazakomeza kubona ifunguro niyo mpamvu rero amasomo barajagaye ibintu biracyari n'inzego z'umutekano zawe zihari zimaze kugenda niyo mpamvu imyigire usa naho yacitse intege uyu munsi kubera ko ibintu ntabwo birajya ku murongo abakozi bashakishwa n'ibintu byoroshye ikigaragara nta ibyo byagiye kure bashakishwa kandi byaboneka mu barezi bo uretse iki kibazo nta kindi kuba cyacitse wiriwe neza nk'ibisanzwe amasomo n'ubundi turi kuyategura nk'ibisanzwe uretse iki kibazo rero nta kindi kibazo gihari abana urumva batinze kurya kugeza aya masaha saa munani ntibarabona icyo kurya ubundi bakaba bariye n'amasomo tuyarimo ariko urabona ko akazi kose kapfuye abaketsweho kugera ibyaha byo kuba wenda bihishe inyuma y'ibwa ry'ibyo biribwa na umwe yari umutetsi wagaragaje ko ejo saa kumi n'imwe yatse uruhushya bagenzi be avuga ko agiye mu kandi kazi hanyuma ariko ako kazi k'ijoro k'ubuzamu yavuze agiye gukora amakuru aza kugaragara ko atanagakose hari bamaze kubiteka nubwo amasaha ameze nk'ayigiye imbere abana mu kanya bagiye gufata amafunguro aba bakozi bakorera muri iri shuri barifuza yuko nk'inzego z'umutekano zashakisha aba bajura maze ngo bagakurikiranwa n'ubutabera ibyifuzo byabo banifuza ko iki kigo cy'amashuri cya Mwendo cyazitirwa bitewe n'uko ngo iri shuri rizitijwe n'imiyenzi kandi ngo nta n'amashanyarazi iri shuri rigira ibyatuma ngo biramutse byubatswe ngo byakumira ubujura ariko uko twavuganye nabo nta mpungenge z'umutekano w'ibisigaye kuko ingamba zo dufite zirahari zihamye kandi zatuma ibyo bitakongera cyane kuva nahagira ngewe no bwa mbere kuba kese bayeho ikintu kibabaje ubikiriye hano iriya rero icyo twifuza ni uko niba nawe wabona ikiboko kimeze ntabwo gikorotiyeye gusesera mu ruzitiro ruhari rw'imiyenzi akaba yagenda akiga ikindi kibazo gihari umuriro w'amashanyarazi ntabwo ugera kuri iriya buroke yo hepfo ku gikoni nta mashanyarazi ahagera aba ari mu kizima umunyamakuru wa BTN TV yagerageje ku murongo wa telefone kuvugisha ubuyobozi bw'akarere ka Ruhango iperereza ryaratangiye hari n'abari mu maboko y'ubugenzacyaha bakomeje kubazwa kugira ngo tumenye neza ababikoze yego ntabwo ibyo kurya byabura birahari usibye ko ibihari atari ibyo kwibwa ariko ntabwo abana bashobora kugira ikibazo abana barakomeza bafatira ifunguro ishuri nk'uko bisanzwe iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samson ahanini ku rwunge rw'amashuri rwa GS Mwendo ni mu murenge wa Mbuye mu karere ka Ruhango ni mu ntara y'amajyepfo uwo musaza uvuga ko yirwa inyuma y'imodoka yakose ni kampani itwara imyanda mu mujyi wa karere ka Rubavu avuga ko ashengurwa no kwitwa umusazi bitewe no kumubona yo gushakira ubuzima mu gutoragura imyenda ishaje mu myanda ngo agamije kureba niba yabona amarariro byo yitoragura ku modoka iri gupakira imyanda njye namara kuyibona ngaza ngayimesa nyuma yaho yamara kuma imaze kugwira ngabona ngayigurisha ubusanzwe ngiye ngubura kwa iyo modoka muri goseni nk'iyo abantu bakongera gufurira hano ubona babyakira bate bo hari bamwe bavuga ko ndi umusazi tekereza ko ari umusazi wajya gufurira muno akabyanika hariya kuko ntatuzi ko ari umuntu muzima uza gufurira muno akanika hariya ntabwo ari umusazi ubwo ngubwo se umubajije ntabwo ari umusazi uyu muntu uyu musazi ntabwo bameze gutya uyu musaza afite ubwenge ni uko yabuze umuntu wamufasha urumva akeneye ubufasha rero akeneye n'ubuvugizi ubuzima buri hanze ahangaha buragoye aho kugira ngo ajye kwiba bamufate bamukubite cyangwa aho kugira ngo agende yirirwe asabiriza
abona ibingibi byamutunga byashoboka ariko ibingibi nako byamutunga namwe murabibona ese hano nicyo uri kubona cyakugaburira wowe ubwawe ese urabona kuba ari nk'umubyeyi wawe ugasanga yanitse imyenda hanga habirashimishije uwo musaza kumeza avuga ko ngo nubwo asuzugurwa kuri muhanda ngo ariko ibyo akuramo bimufasha gutunga urugo rwe kuko ibyo nguyanga cyangwa se ibyo naturaguye mbere ngira gucya nga nabonye muri igihumbi gazamukana ibiro bitatu by'ibirayi kuko ari igihumbi abijyana abana bakabirya nanone kandi akomeza avuga ko ngo abaye mu buzima bw'amayobera ngo bituma bamwe bavuga ko ngo ari umusazi abandi bakavuga ko ngo yabarara muri irigori ari bamwe bavuga ko ndi umusazi abandi bakavuga ko nzaba muntu ariko sibyo ntabwo ndi umusazi kandi ndawunarara ahantu hameze gutya yewe ubundi nzi ko arara muri karevu hano umuzee kuna probleme bamusaidie atoke kulala pa mwishimu juu hakuna mnyarwanda mwenye anaweza lala mwishimu hivi vinaonekana mubaya ikuwe mnyarwanda ikuwe mkongomani mamumusaidie mutoshe mwishimu apate fasi ya kubakia ana leo kuvatura abantu nawe akaba ari umuntu ndumva mwamukorera ubuvugizi nako tukaba twashyiraho twacu tukaba twashaka ahantu aba ntabwo abikwiriye gutoragura imifuka ni umuntu akeneye gufashwa akeneye no kurerwa kuko umunyarwanda agirwaga nundi ariko koko uyu musaza arababaje pe ubuzima burababaje nkamye nk'abanyamakuru mwagira ukuntu mu mutangira amakuru nimba ari no kumukodeshereza nk'inzu wenda abantu bakajya bamufasha ariko afite ahantu ataha itangazamakuru riganira na Benimana Nkiranire umuyobozi wa Kuseni Company twari imyanda mu mujyi wa Karere ka Rubavu yarisubije muri aya magambo agira ati hari abantu bagenda inyuma y'abakozi bacu batoragura bagera bate abusaba abakozi bacu mu bindi bivugwa n'abaturage ngo nuko urubyiruko rwagakwiye kwigira ku buzima bw'uyu musaza ngo rukareka gusuzugura akazi ako ariko kose kuko ari byo bishora mu ngeso mbi Jacques Tuishime iyi ni BTN TV mu karere ka Rubavu Nitwizera Imana Epiphanie utuye mu burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare mu kagari ka Barije uri gutabarizwa n'abaturanyi be ibiturutse kuba ngo imyaka yari yarahinze yaraje kurandurwa n'umwe mu baturanyi be yitwaje imbwa nk'uko aba baturage babisobanura ngenda mubonye ayihinga ari isabwe y'utuvu harimo amafa menshi ariko nyora arayihinga nanjye nagenda ndavuga rero wandaje aho nanjye guha umuriro ati rero ugomba kugenda ati ukajya ku murenge ati ugasaba ati cyangwa ku karere ubwo yangiriye inama nanjye ubwanjye naragiye ntira ubutaka ngenda ababwiriye ariko we yari yabuhawe arambwiye ati jya ku murenge warambaye akarere kari kari hari abarije ubwo rero yarakomeje arabuhinga rwose nta wundi muntu wigeze ahinga hariya hantu niwe wahahinze arangije agiye kugenda rero nibwo ashaka umuntu umugurira ishyamba ryari ririmo n'ayo makuru nababwira kuko ubuhinge neza umuturanyi wacu ukeneze niyo nasanze uyu murima uhinga nambaje mama nambaje ari umushyitsi ndetse ampa n'amafaranga muhingiramo twawurimaga uri mu rwiri harimo igitovu hanyuma nyuma yaho ejo bundi aza kujya kureba abana be bari Uganda nimba ari Uganda nimba ari hehe ibishyimbo biguru bita beti hanyuma abo bajemo bandi ntabwo mbizi umukecuru yari yamamagaye ngo nze muhingiremo muri murima nuko ndaza ari mu gitondo cya kare kare uwo mugore bari kuvugaho hari ahirya mu gihe ntari nakageze mu murima njyewe nahise mbona harimo nakugupfa n'imbwa ye ahita abona umugabo wari umanutse aravuga kuri polisi ahita azamukamo ayamubwira yewe ngo amashinda yanjye narayarimye ngo none barayateye kandi ubuyobozi bambwiye yuko ngomba kurandagura bino bishyimbo ubwo ngubwo mbonye akujyamo uyu mukecuru abageze hari urusengero umukecuru ndahagarara ndamutegereza ni umukecuru uzi ko uriya muntu akuranduriye ibishyimbo kandi wumva amashinda ngo ari naye nabaye abayobozi ntabwo mbizi niko yari arimo abwira uwo mugabo wari umanutse iranguye nyine nanjye mpita mbyumva ubwo nyine nimba barakubwiye kubirandura kuzabereka bakomeza basaba ko hagakomye ko bagira igikorwa n'inzego z'ubuyobozi mu maguru mashya kugira ngo umubyeyi ashobore kuba yahabwa ubutabera inzego z'ubuyobozi twazigiyemo ajya mu nteko bamutera utwatsi nibwo agiye rero mu nkiko
ajya uri mu kiki noneho rero atangira guhinga tangiye guhinga kuko yumvaga urubanza rwe yaranarutsinze atangiye guhinga rero ubu ya mugore nimba agiye kumurwanya yarajyana mu rwanya kizwa n'abantu barimo guhinga muri uwo murima ajya kumurisha imbwa imbwa barayirukana noneho ubwo nibwo umugore atangiye kugenda avuga ati nzamwica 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 arangije niko gutema biriya bisigo ubuyobozi twasaba ko bwaturenganura uriya mugore ntabwo yavutse inaha ngaha yajya ari umutura ariko yajya ari umuntu uje kugira ngo ature nta buhinge yigeze agera kuri uriya murugo ntabwo yigeze ahingana n'uyu mukecuru arangije rero niba urimo kurwara n'abahagurishije ntabwo tubabona ahubwo tubona uriya mugore uyu mukecuru nyine yaguma agahinga umurima we ahubwo wabirambiye agahama kugeza ubwo twatunganyaga inkuru ku murongo wa telefoni twavuganye n'umuyobozi w'aka kagari ka Barije maze adusubiza mu magambo yagira ati nitwa Vincent Nambara season yararangiye ubu barasaruye ntiyigeze aza ku kagari ngo abimbwire ubwo nyine we nashika ku kagari turamugira inama we nabanza abimenyesha ubuyobozi tumenye uko dukurikirana tumenye naho byabereye n'uko byagenze gusa nubwo uyu munyamabanga nshingabikorwa w'aka kagari ka Barije asubije ibingibi amwe mu makuru dufitiye gihamya ni kubwo uyu mubyeyi Epifane yakubitwaga yabimenyeshejwe gusa ntihagire igikorwa n'inzego z'ubuyobozi Remi Ngabonziza BTN TV mu Burasirazuba bw'u Rwanda mu karere ka Nyagatare mu murenge wa Nyagatare.